Gukora ikizamini mu busanza ni byiza pe. Nta n'icyo bitwaye rwose ni byiza turashima na leta cyane agitsiyo kiri akibuga. Ariko twe dufite ikibazo kimwe twe nk'abanyeshuri. Gute ikigo cyigisha bira bizamini byo mu busanza. Cishyuza amafaranga menshi 1300 ku isaha imwe gusa. Ukica modoka ari minota 5 isaha imwe ukabatanze 1300. Waratanze 1300 byo kwiga imodokari ahandi ashaka no kurenga bitewe n'uburyo umuntu afatamo. Hanyuma ngo no kujya gukora ikizamini mu busanza bisaba ko yihugura ku kindi kibuga bamuciba 1300 ku isaha imwe. Bisobanura ngo umuntu ukora ikizamini mu busanza asabwa nibura kwihugura ku icyo kibuga. Nibura kwihugura iminsi 3 cyangwa 5 kugira ngo amenyere neza. Urumva 5 kuwa 3 ni 1500. Byongera ku bindi yatanze igimodokari bisanzwe. Leta rwose mudufashe aya mafaranga ni menshi. Niba mwaradufashe mutubwira ngo ikigo kiraje kigiye gufasha abaturage serivisi nziza kandi noze ni munadufashe amafaranga 300 yo kwishyura kuri kiriya kibuga ni menshi. Ubwo mvuze ku modokari gusa simvuze ku ipikipiki, simvuze ku makamyo cyangwa se ku zindi modokari. Ngiye mvuze gusa ku modokari wenda n'ibindi muzabirebe neza. Ari amafaranga atangwa cyangwa se ari amafaranga baca ku munyeshuri kugura hariya ni menshi. Kandi twasanze ko umuntu wese agomba gukora ikizamini aho ngaho mu busanza. Ariko abanje kunyura ku kiriya kibuga bavuga ko cyajyanye na polisi ngo kugira ngo umunyeshuri yihugure akore ikizamini. Ntabwo ibyo bintu bisobanutse neza. Nta nubwo ashobora gusobanura uburyo ki amafaranga 300 batanga ku isaha imwe impamvu. Twe iyo umuntu yiga imodokari asobanukirwa uburyo cyaziga imodokari ukwezi kose akamenya imodoka ku 1500. Ariko ntabwo ashobora gusobanura umuntu uburyo ari bwishyura 1300 ku isaha imwe atazaniga n'iminsi ibiri wenda isaha imwe gusa hanyuma ngo agiye gukora ikizamini mu busanza. Kugira atsinde nana atsinde azongera atanga 300 cyo kugira kwihugura. Mudufashe rwose muraturebera buri munsi mukareba ikidukwiye. Mudufashe amafaranga ni menshi. Amafaranga avuga ngo nuwaye kwihugura icyo kizamini niba kwihugura icyo kizamini kuko ari kiriya kigo gusa cyagishinze icyo kizamini cyanyu kuki leta niba turebera kuki mwafunguye ikigo gisaba ko umuntu agomba kujya gukora ikizamini yihuguye ku kindi mukagifungura nta bindi bigo byinshi birafungura ngo yenda ngo bibe byinshi kuko amafaranga ashobora kugabanuka. Kuko niyo unyuze hirya usaba kubwira ngo impamvu aca amafaranga menshi ni ukubera yuko ari bo bonyine bafite kiriya kibuga. Ibyo bintu ntabwo bisobanutse. Mudufashe ari amafaranga mu baturage ni menshi cyangwa se muvuge yenda niba umuntu agomba kujya gukora ikizamini mu Musanze ariko ari umukire gusa. Nabyo mubitumenyeshe wenda tuzamenye gukora ikizamini mu Musanze ni abakire gusa nta mukene uhakorera. Icyo nacyo tuzakimenya. Kuko ari amafaranga ni menshi. Ugiye kubara amafaranga umunyeshuri yishyura yiga imodokari. Ni 1500 binarenga hafi 200 na byo kwiga imodokari gusa. None agiye kugereka 1300 byo kwihugura imodokari kugira ajye gukora ikizamini mu Musanze. Mudufashe ibintu mwari kubitekerezaho kabiri muturebere cyakorwa. Ikindi wenda ngiye numva cyakorwa kuruta ibindi. Ni bakatura amafaranga icyo kigo gihari wenda cyangwa ibigo bya leta bishora amafaranga menshi mu makampani wenda mudufashe. Ibigo niba byinshi wenda amafaranga azagabanuke ariko ntago bisobanutse kuwacu amafaranga umuntu 1300 ku isaha imwe. Udashobora no kwiga ikizamini ngo ukige isaha imwe reka ushobora kwiga iminsi 5 cyangwa se 10 wiga buri munsi kuko abantu ntabwo nari mvuze ko abantu badafata kimwe. Umuntu ashobora kwiga icyo kizamini cyo muzaba ko giteye ubwo bakakiga iminsi 2-3 cyangwa 4 kandi ari kwiga buri saha. So ayo mafaranga urumva ko yaba ari menshi cyane. Muzatubwira niba icyo kigo ari cy'abakire gusa nta mukene ugomba kujya gukora ikizamini. Ikindi kandi ikizamini ni kizamura igihe umuntu atsindwa ari amafaranga menshi. Mudufashe mwongere ibyo bigo niba bihari mukature n'amafaranga cyangwa se mutuvugane bakature amafaranga ari amafaranga ni menshi cyane. Murakoze.